Ngiye kubatekera porici, kurikire murebe ko duteka porici yacu. Ngiye gutangira kuyiteka murebe mukurikire twagiye. Iyi ni ipanu dukoresha tureho amata. Amata. Iyi ni porici ayibona. Ubu tugiye gutangira guteka. Twagiye aho ya mata yacu hano aya. Amata yacu yabize, ni gushyiramo ibi ngibi urabibona. Hari hano ibi ngibi, hari ibi urabibona. Ubundi twongere umuriro hano. Komeza bitogote. Komeza bitogote hano. Iyi ni porici yacu dutetse. Murayibona. Gushyiramo isukari, isukari bihike.